Hari abaturage bavuga ko Leta ikwiye kureba icyo yakora mu maguru mashya kugira ngo ibibazo by'imbuto ituburwa igahabwa abaturage ariko ntitanga umusaruro ngo ntimere gikwiye guhagurukirwa kigashaka igisubizo ngo bitaba ibyo ngo gahunda Leta yihaye yo gukemura ikibazo cyo kwihaza mu biribwa ngo ntago cyashoboka. Mugenzi wacu Karise Kaberuka afatanyije na Safari Desire baratubwira iby'inkuru. Hose nta bigori birimo. Hashize iminsi abahinzi hirya no hino mu gihugu bataka igihombo baterwa n'imbuto itubuye bahambaga ariko ntitanga umusaruro. Muri izo mbuto zitubuye ikunze gutungwa agatoki n'abahinzi ni iy'ibigori ifite amazina atandukanye nka rahamaha magana bahabwa kugira ngo batere ariko rimwe na rimwe ntimere, ndetse ngo no mu gihe cyo kwera ibi bigori ntabwo biheka nk'uko bikwiye. Muri iki gihembwe cy'ihinga cya 2023-2024a bamwe mu batuye mu karere ka Musanze ndetse na Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda bari barahinze zimwe muri izi mbuto kugeza amagenga ya ngo byaheze mu butaka. Twateye mu cyacu umweru hari kwa gatatu turi ku muganda bapfuye kuduhigori turatera gusa na n'ubu ni ibyo duri none si tuzeza sahubwo nituteza tuzabaza ndi. Ubwo twamaze kudutera rero dutegeza kubyamira biranga aje hamira kamwe kamwe nakameze kameze nk'akatsi nta kigenda kwirirwa rero baratubwa ngo ibigore n'ibigabo ntitubizi ntituzi uko byera ubwo nibo bazaturiho abo bakozi bose twagiye turakubitamo kandi nta n'ikintu turi kubona. None rwose ubu dufite ikibazo cy'inzara iyo twahinze tubaga tuzi ko tuzarya none nibyo twahinze byanze kumera. Kuri ubu mu Rwanda hari abatubuzi b'imbuto basaga 900. Kuri Safari Jean Bosco umuyobozi wa Try Seed Company itubura ibigori ibishyimbo ndetse na soya avuga ko ibibazo by'imbuto idatanga umusaruro abaturage bahinga biterwa ahanini n'abamamyi bakora aka kazi batanga imbuto idafite ubuziranenge. Mu ntangiriro umurimo witabiriwe n'abantu benshi ariko igihe tugezemo nicyo kugira ngo turebe ese abo bantu bitabiriye umurimo wujuje ibisabwa kugira ngo bakore wa murimo imbuto ibashe kugera ku muhinzi yujuje ibisabwa. Mubaye benshi mugakora byiza nta kintu bitwaye. Icy'ingenzi ni uko umubare wose kampani zaba zifite ni uko ziba zujuje ibisabwa kugira ngo umuhinzi abashe kubona imbuto yujuje ubuziranenge ku buryo nayitera agakora ibisabwa kugira ngo imbuto imere nta kindi kintu yakwicuza. Umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe ry'abatubura n'abacuruza imbuto nziza mu Rwanda Innocent Namuhoranye avuga ko umuturage uzajya ahabwa imbuto na kampani runaka itubura nyuma ikarumba cyangwa ntimere bidatewe n'imihindagurikire y'ikirere azajya ahabwa uburenganzira bwo kujyana mu nkiko iyo kampani yamuteje igihombo. Ndetse ku buryo imbuto izagera ku muturage hariho na nyirayo kampani cyangwa se kompani yayikoze cyangwa icuruza ku buryo uwo muturage yabasha no gukurikirana cyangwa n'inzego zikamufasha gukurikirana ko azaba abona uwamuteye igihombo akaba yamwishyura. Bizatuma ukora ikintu agishyiraho umwete kubera ko azaba abona haba ari umusaruro agomba gutanga kandi natawutanga azabona ingaruka bizamugeraho. Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ushinzwe umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi Dr. Patrick Kalangwa avuga ko Leta izakomeza gukorana bya hafi n'abikorera abashoye imari mu butubuzi bw'imbuto kugira ngo byibuze mu mwaka wa 2030 abanyarwanda bakoresha imbuto itubuye bazabe bageze ku 100%. Nta muntu ushobora kubaka nta gihugu gishobora kubaka urwego rw'imbuto mu gihugu hatabaye ubufatanye bukomeye hagati ya Leta n'abikorera. Niko n'ahandi ku isi byahateye imbere bikorwa. Icyerekezo rero ni uko tuzageza ubwo bose bakoresha imbuto nziza abayishatse bose bayibone kandi ari nziza atari uvuga gusa ngo ni imbuto yabonetse ahubwo ari imbuto nziza yishimiwe kandi inareba isoko ryagutse utareba irya hano gusa ahubwo ureba n'iryo hanze. Kuva mu mwaka wa 2018 u Rwanda rwatangiye kugerageza kwituburira imbuto zarwo hagamijwe kugabanya ingano yazo yatumizwaga mu mahanga igatwara akayabo k'amafaranga y'u Rwanda. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda ivuga ko kuva icyo gihe imbuto zitubuye zatumizwaga hanze zisaga toni 6 zikubye inshuro 6 ziba toni 900 zirimo ingano ibigori ndetse na soya. Gusa ngo abaturage bakoresha izi mbuto baracyari bake ugereranyije n'uko Leta ibyifuza. Kalixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.